Naomi ntari nahangaha arahari ko batamushyizemo afite umwanya so kujya mu matiku yabo wanyanga wankunda ntago bindeba kuko sinkuzi eh akuje byarambabashe ese Jolly we uri gahunda ufite gahunda kimwe muri Miss Rwanda ni gute buretse gatoya uyu ngo ni gasana none huyu nguyu rero yaranti uriya mukobwa none hasigaye cyanuka giye tujye tubwizanya ukuri wari bwabone president w'urukiko cyangwa president w'urukiko abwira umuntu uri kuburana imbere ye nguburanye neza ngero ndi no kubireba nkavuga ariko si uyu mukobwa okay ni mwiza pe nabandi bakobwa barimo ni beza harimo nababi nimba umukobwa ari umurezi bien akaza mwirushanwa n'uburenganzira bwe bwo gukora imibonano muza bitsina n'uwashaka afa kuba yabaye Miss Rwanda ari umutinganyi none se si yabari umukobwa si umuntu jya kuri mikoro usaba imbabazi wakoze amakosa niyo nama namugira yarakosheje cyangwa ajye ku rukuta rwe yandike areke kwihagararaho ngo nuko yabaye Miss cyangwa ari no mu majonjura n'ibiki byose kuko ni 10 to 10 TV alunabi na jaja umukamezi wakamejeje udasimburwa jiha jere nibyo kibyo binterishye ari mubu koko jaja hogoza ryanje umushaka hiki utumyena kora intro ko bikwiye ukoja ukora intro neza pe okay rekunyeka nkuri kuyikora mwabibonye ko turi kumwe na Jihad kuri Quiet Haven Hotel Nyarutarama twe turi 10 to 10 TV alunabi na jaja umukamezi wakamejeje udasimburwa ihogoza mu bakamera w'umuntu bose bari mu Rwanda abariho nabazaza niwe bazareberaho ikitegererezo ibyo bose gukora intro mama Savera yaranyirengeje atugatera imito mu mukobwa wabambaye meta kuri kwimana ubwo se umugore wavuga ngo iki urumva nimba mbasha gutera imito ma jaja umugore we byikubye inshuro nk'igihumbi ubu se kwabadahari aya bari bubirebe eh ikiganiro n'uki editing ibiri nyuma ya kamera Jihad ikaze kuri 10 to 10 TV yegura koze cyane arinabi akaza uri isanga uyu munsi meze neza yego cyane rwose okay iyo nkweto banza ari fraude wavanye irusizi ipanara yo ni birombe byo muri Togo telefone reka turebe ariko se kari mituku n'umukara uyu munsi nicyo kintu niyemeje Severant wagiye mu mbere yabandi Severant eh hagira hari hari pe ego none ihogoza ryanjye aratomboye se kuki mutandumiye hano kuri 14 uzabuhari ngo nzenza nyindabyo none sibinzwe ibinzabivamo reka reko 14 uzabuhari rabyumva nakareka ngo byame duko tariki ya mbere zo kwa munane kandi 14 zo kwa kabiri 2022 yego amakuru y'imitsi rero amakuru ni meza cyane ayanyu yacu ni meza okay kubera rero kubera hano habaye mu rugo nda nyine bajya bavuga ngo iyo umuntu agusuhuje uramwikiriza amakuru yawe amakuru ni meza yanyu niyo politesse nicyo kinyabupfura wundi muri iyi minsi njya mbona abantu bari ba video zo kuri YouTube bigicyonyeza bati dore uko wajye uvuga good morning apana ko kuvuga good morning nko byari bisanzwe ati ko bavuga good morning ibiruseho okay Jihad yes wakiriye ute kuba Miss Rwanda hala bayo preselection munara abakobwa bagatambuka imbere kana amanyemuramaka ndetse bakagira namahirwe yo kuba you know bagera imbere yabo kuruta uko byakorwaga mu mwaka washize aho abakobwa bohezaga ama video bagatorwa mu buryo bwa online bitewe n'ibyo bya covid twari turimo cyangwa bitewe wenda nahise iri kugana njewe rero reka nkubwiza ukuri nabantu bankurikiye babyumve badukurikiye wanyanga wankunda ntago bindeba kuko sinkuzi eh akuje byarambabashe byaranantunguye byaranambabaje cyane nkavuga ese ubu iyi niyo vizio niterambere niki njewe pe ukuntu nzamarushanwa yego bara nayishe
Ishema iki se jiha? Abashanwa barayishe byararangiye. Kandi kubera kwigirana juwa kwa. Hapfuye miki se? Ahubwo se hapfuye niki kitarapfuye ni giki? Preskid niki yishe wana ni mwiza Megan. Na team yose bari kumwe irimo bayara dukunda Elsa na yara dukunda Liliane ndetse na Miss Jolly. Rero ikintu ndi kubona ni yirukane zino nchashwa zabaye aba Miss. Ubwo shatse kuvuga iki? Injajwa kubera iki? None se bashoboye iki? Mu byukuri. None se Jolly hari cyo munenga? Jolly ahubwo ari nawe ngira ngo ugicaje mu kuraka gatebe. Meganis kare muvugizi wa Miss Rwanda. Ni nawe yapfuye kwambara imimbunda ari no gukuya nakoze tuwa muri ntuzenya muri media neza. Pe. Elsa tujye uriya we sinzi. Lilianes. Liliane uriya mukobwa wigize inshyanutsi wavuze ngo Miss uriya mukobwa ngo ikanzu yari yambaye nimbi. Zero. None se ja. Eh tutarajya kubiri kuvugwa. Ubyakirute kuba uyu munsi muri Rwanda Inspiration Backup. Bafata abakobwa bawe banyaminga bakabaha inshingano nka Jolly n'umujaji Elsa na Liliane hari byo bakora nabo nyirangize kwa amafoto mu minsi yashize mwaka washize berekana ko bagiye gutembera ku Rwanda Inspiration Backup yabahaye ikiruhuko Megan ni umuvugizi wa Rwanda Inspiration Backup we ubyakirute kuba abategura irushanwa banaha abatwaye irushanwa imirimo muri company yawe se biteza imbere company cyangwa bisubiza inyuma rero reka nkubwire ubuse si cyo mutangiye kubona rwose Prince Kid turamuzi kuva na kera turanamwuba yego ibintu bye projet ye ni sawa afite n'abatera nkunga rwose bafatika yewe azagira nabo hanze y'igihugu sibyo yego ariko narekane n'isi ndunduko zizabakobwa ati gute ntago bikwiriye nabarekure kuko baba barabahaye amafaranga bajye gukora ama projet yabo baba bafite asubundi bara bakobwa bazakora projet zabo ryari ahubwo se bazabona umwanya wo kubinjajwa ryari nge nicyo kibazo mfite gupfa byarapfuye buretse gatoya ntibibaho birashoboka ariko muri Miss Rwanda nabireke nareke kugendera kuri ibyo hari abakecuru hano hanze bazi kureba hari abadamu bazi kureba fata nka Everine umurerwa nko kureba bamukizemo hari ba Sandrine Sheja hari nabandi narekane nabo bakobwa batazamwicira business ati gute bigize inshyanutse ni gute ufata umukobwa nka Liliane wafashe umukobwa mugenzi we wagiye muri Miss World agapfobye kanzu yambaye aho kumushyigikira cyangwa ngo munamusange muri ni boxing nk'umukobwa mugenzi we bazi ko bagize bagirana amashyari icyo ni kimwe yego turumvikana akavuga ngo namushyire muri team ye ari gukora iki se hariya ubundi kucyaremo bamwe niho batwaye Miss Rwanda bonyine nge njya mbyibaza uriya nibo bakabiro keza hakuye umujyu urawuzi wowe bimeze bite ntago Liliane namushyira amahubwo namubwira ajya gukora projet njye ngutera inkunga none se reka twibukiranye Naomi yabaye Miss hari uriya Colombe yabaye Miss hari undi turi kuvuga aho kuri Rwanda Inspiration Backup hari wabanjirije Colombe wari watutse mu majyaruguru nibagiye izina yitwa nde nawe usigaye bahanze uyumva kuki nyine rero bari abatatu bonyine cyangwa bane bari muri Rwanda Inspiration Backup nyine namwe ni mu bitinye ni mu bitekereze Naomi ntari nahangaha arahari ko batamushyizemo afite umwanya so kujya mu matiku yabo none se arimo matiku jiha afite umwanya so kujya mu bujajwa Naomi wigeze ubona ari mu bantu bari gutera amagambo uriya mukobwa wagiye kwiyamamariza kujya kuba muri Miss Wisi oya wigeze umubonamo nta mwanya afite w'amatiku arasirimutse mu mutwe ariko kubera abandi bigize bakabiro keza bacyanuka bagombaga kubashyiramo ati gute reka duheraho ngo nibindi turabijyamo rwose duheraho yego uyu mukobwa ngo ni Megan baramujyana he twirengagisha amadega yakoze yego uyire twara yirengagije bo barayirengagije kubera ko Naomi yigeze ajya imbizi nabo yego yarabihoreye yigira muri projet uyu ngo ni gasana none uyu nguyu rero ni mwebwe kandi mu byica muragenda mukabataka mukabagira abamise kigoroye bakaza bakigorora
bakagenda bagatuka abakobwa bagenzi babo mukabihorera none se nyaminga mugatinya kubabwira niko jiha nyaminga ako se kakaye muri gukibuka bango turashaka nyaminga ufite ubwiza jewe rero ikintu ndi kubona bakora banyarwanda banyarwanda kazi namwe inshuti z'u Rwanda bafata abakobwa babaye ba miss baba bafite ama projet yabo ahubwo abategura Miss Rwanda baba batera nkunga babo biroroshye aho kugira ngo buze baze bajye kujajinga abandi bakobwa bibaho se gute bibaho gute koko ni ikintu kitabaho none se jiha bwo habayeho forum yababa ba Miss Rwanda nago byafasha kuba Miss Rwanda kwitegurwa byagira kamaro haba mu Rwanda n'ese ku rwego ruri international ubuse biragira kamaro gute bari kugenda umukobwa yaza ngo ni yaza ngo uyu ni mwiza ngo uyu ni mubi ahantu tugategeze rero ibiri kuba byose ejo ndi twabonye video ya Miss Mutesi Jolly yarandi uriya mukobwa none hasigaye cyane kagiye tujye tubwizanya ukuri none se uriya mwana si wane yishirushanwa uretse gato yishirushanwa uriya mukobwa si mwiza yishirushanwa erega jowe nawe ni umuntu kuba ari umuntu hari umwambaro yambaye atagomba kugira gute ubundi yabameze kuri abameze nk'abacamanza turumvikana wigeze ubona aho umucamanza cyangwa se perezida w'urukiko yego abwira umuntu ngo uburanye neza none izanye ukuri akantu gasubire wari bwabone mu Rwanda dufite abacamanza yego imemu n'abavu kuretse abavu kabo nibo bajya kuri ibyo ngibyo wari bwabone perezida w'urukiko cyangwa president w'urukiko abwira umuntu uri kuburana imbere ye ngo uburanye neza hanyuma uyu mukobwa ni igiki yishingikirije iki kwa cyanuka ko yishi amarushanwa yarayishe uyu mwana w'umukobwa nana ba misi wa popularity uzarwana uretse kwaza ba misi popularity genda bibabwiye mishingiye kukise uretse nze bivuye uretse gatoya je uretse gatoya uyu munsi muri iyi weekend mana nyagasa uretse gatoya jihad bamaze kuva mu majyaruguru niburengerazuba uyu munsi bari bagiye mu majyepfo muri Huye harabasigaye Kigali niburasirazuba urashingira kucyo uvuga ngo Muheto azaba Miss Popularity kandi tukabonye ko numuhanzi kazi bwiza nawe agiye kuza muri Miss Rwanda ende bwiza gukora iki kuba miss turabijyaho mukanye nabibonye nange birantangaza ariko nagira ngo ariko amamaze indirimbo yiwe yasohoye ejo bundi ari serieuse kwagiye ngaho mbwira bireba byakirute kuba Jolly Muheto ari amugeze imbere Jolly akamira amazi kavuga ati ntabaho mbonye umukobwa mwiza kaye nabari mwiza ese Jolly we uri gahunda ufite gahunda kimwe muri Miss Rwanda ni gute buretse gatoya umuntu ni umujaji yego ari kujajinga abakobwa b'igihugu babashije kujya mu irushanwa bitinyutse batinyutse bigira icyizere sindi bwite kubona abonye ntazi nange ubwange ndi kunajanjiga niyo naba ndi kwandika namubwira sohoka shingiye kuki se Bwetse gatoya shingiye kubikuma kubuntu basa bameze wabibi bidodore k'ibyo tubiveho none se ubwiza bwa ariko bwiza bwa njije ubigeho buretse gatoya ubu abantu bavuga ati jihad uri umuhungu mwiza turagukunda turakwemera abantu bakagutera icyo kizere njye icyo kizere mba nkifitiye ariko ubu se nigeze njya kwiyandikisha muri Mr Rwanda so ni kuki tagiye abana bandenzeho njyewe nabaye ingoroshe buretse Jolly yakoze amakosa abanyarwanda abanyarwanda kazi buretse kuba ari umujaji agatinyuka akavuga ngo yewe muko nguri mwiza rwose nguri mwiza pe ako kape rero iko kape rero aratangara ubona ko abuze none si rushanwa wararifunze wowe niwe Miss Rwanda none niba ari mwiza ubundi bwo uriya mukobwa aribona afite ubwibone Jolly se yewe niho nanabiboneye nta kibazo ufitanye nawe ari no mu bakobwa giye rwose nkunda pe ariko hari yararengereye yarengera te rero nta kuntu waba uri kujajinga nurangiza ngo uje kubwira umuntu ngo ni mwiza mwibuke neza ko biba ari ibintu byibanga uragenda nyine mukajya mu kanama nkemura mpaka uzacunge niyo baje baravuga bati abakobwa bose ni beza muri rusange yego abakobwa bose ni beza ariko
twabuze uwo tureba mureka jyewe nigeze kuba umujaji wa Miss bidukikije kera twabikoraga kwa rubangura ndabyibuka urazi kuvuga utaba kobwa bose ni beza kandi nako bimeze utitaye ngo uyu mukobwa ni mwiza ariko uzi intambara bigiye guteza hano uzi ukuntu bigiye kwica rino rushanwa nanabonye ibita uyu mukobwa ni yibeshya akaba Miss Rwanda ntago tuzabyemera naba Miss Popularities kuba Miss Popularity wazabiba kuko bituvuge ko azaba yaravuzwe cyane nge pe tugende Jolly yakoze amakosa yo kuba ari umujaji afite kiriya iri kiriya kintu cyo kujajinga iyo uri umujaji umeze nka mucamanza yagombaga kugira kuri amukobwa ari mwiza pe ngo yongere kugurutse turabibona turanabireba abakobwa bose cyane none nabe koko ese ubundi jaja ko atagiyeyo jaja agare aba kamera woman muri Miss Rwanda sawa njewe buri andi nkuri itegura irushanwa Jolly nahita musiba ariko jiha uretse gatoya twabonye jiha nibyo koko Jolly yavuze ati yabwiye muheto ati muheto urabizi kuri mwiza uri mwiza pe ariko kandi nanone wareba kuri pano ukabona ko ari uriya mugabo wari wiciye hagati ukabona ko nawe ibyo Jolly avuga yabyemeye ndetse nawe yavuze ko atagira icyo abirenzaho Evelyn umurerwa nawe ukareba mu maso ye ukabona ko yemeranyije nibyo abo babiri bamaze kuvuga ubundi kuki abajaji bo ubwabo ubwabo ikintu cy'amaranga mutima atabasha kugihisha ese nta mategeko ariho nabi cyangwa nukuyicankana bitewe n'inyungu zivugwa ko ziba muri Miss Rwanda ku bantu bamwe na bamwe bitewe n'icyo baba bashaka reka nkubwire erega riri ya rushanwa umujaji hajya mu umwe hagasibundi yego babihakane bicaranye na nyirabuja babura umugati none bari gukora iki ngenzi neze ko Everine umurerwa atajya rya ruswa ko kuri pano bese gatoya ko kuri pano bibiri bya gatatu byemeje ko uramukobwa ari mwiza usibye Everine umurerwa wenyine nico kintu nyine nkubwira buri ya reka nkubwire Everine turamuzi no kuva na kera nibiganiro bye n'amarushanwa yajyagamo ibintu byose akajya kuba umujaji ntajya rya ruswa ariko iyo ariko niyo njya gusobanura wicaranye n'abantu muri kumwe muri team buriya ndahamya neza yuko Everine umurerwa yanenze Jolly nyiramwiza wa nkubito yego ura mukobwa akamubwira ati Jolly we wakoze ikosa so ndahamya yuko yabimubwiye bariya rero n'uriya mugabo ubihakane nabara rega no ntakundi wabigenza ari gihe uzibi cyuho ugakavaringa mbega ukagira ngo bagenzi wawe batamucisha mijisho ariko giye yomba ndi kuri pano na narese mbwira Jolly ushingiye kuki cyanka mwaka mikoro nje naye mwaka none rero usibye ibyugaya umutesi Jolly akakanya bira bintu yakoze yanavuze ibase we abona ko nta kibazo kibirimo wenda nakina aravuga kuri byo ariko nabonye nyuma yahabivuze binyamakuru bitandukanye haba igihe.com haba inyarwanda n'ibindi bitandukanye byatangiye kwandika amaritikle kuri uriya muheto anashyira amafoto ye wowe ubwawe muheto wenda wowe wamubonye ute ndashaka kubanza gukurikirana uriya mukobwa SM uriya mukobwa avuka hi nahoze nsoma kare kuri igihe ku nkuru bari banditse mbona muri comment bavuga bati uyu mukobwa nuwa general inde kuki abantu bahise bibaza ko uriya mukobwa yaba aturuka muri famiye ikomeye cyangwa muri famiye y'abavuga rikijyana cyangwa famiye y'abafite amafaranga cyo kigaragara nange nicyo ndashaka kuzamu stalking nkareba abantu bamukurikirana n'aba posting ubona ahaherereye kuko babikabirije nicyo kintu nyine ndi kuvuga babikabirije ibitangazamakuru byose byanditse yego ngero ndi no kubireba kafuka ariko si uyu mukobwa okay ni mwiza pe none we mbranye unaje nabandi bakobwa barimo ni beze harimo nababi ariko akanama nkemura mpaka niko kazakemura kuko buriya umukobwa yaba mwiza buriya rero buriya ntibazi kureba ubundi umukobwa uzajya uri butsinde umureba mu ntambuko buriya na bodiye ukayibona ukavuga tuyu muntu azajya imbere y'abazungu niyo yaba atarabumbura ijambo ngo avuge ukavuga uyu bundi giye yo ndi kujajinga abantu nka bari amitampamenye yego intambuko
n'ukuntu agiye kuvuga n'umubyimba we umpereza ikizere cy'umukobwa n'imisosi umva cyane n'imirebere hahandi umuntu abatarajya kuvuga abantu bagatangira bagakoma amashyi n'ese sibyo byabaye kuri Jolly sibyo byabaye sibyo byabaye uriya mukobwa afite ikindi kintu ashaka ahubwo buri uriya mukobwa ntazi guca namarenga abatangiye kuvuga ko Jolly yaba arya ruswa cyangwa ko amaranga mutima ye atabasha kuyakontrola uriya mukobwa byo ntagabasha gukontrola amaranga mutima ye nabyemere yicare tumwote niba watwiteje ntazi gukontrola amaranga mutima yiwe cyangwa n'ubusirimu ubusirimu se buhe burase n'ubusirimu kuvuga ko buri aso busirimo ari groupe kuri Facebook giye kwaga ngo ngakariho karavugwa cyane buri aso busirimo rwoze umva buri kuba umusirimo ni ikindi no kuba smart ni ikindi no kuba specific ku kintu ni ikindi so jiha umaze kugaya ibyo Jolly yakoze narabigaye rwoze projet yuri ya mukobwa yitwa igiceri program ariko ariko reka mbaze ikibazo kimwe bagiye bareka kuzana ibintu by'amasantima mu banyarwanda gute se kandi je ngo disiko umukobwa ufite projet y'igiceri igiceri kimwe kijana aho nari ni cyatanu cyangwa ari rumwe igiceri cyangwa urumiya rumiya bavuga ibintu bikaze biremereye nta giceri program iri hariya muri iriya projet none se buriya problem statement yiwe yabari iyihe nibajya muri mu gusesengura umushinga we erega bajye bibanda kuri problem statement yego ikibazo ko gite ni ikihe kiceri kizaza gukemura hakusiko bateta ikibazo gihari ni ikihe ikibazo gihari ni ikihe gishobora gukemurwa n'igiceri kijana kandi bakora ama projet aba miliyoni ngo igiceri kijana nyo nakurinda uruhariye nagenda sesengura umushinga we neza biramureba bizamuhire n'ubundi bazamenamo bamuhereza kore ariko nta projet y'igiceri kijana desole none se nusoma projet ukagera kuri problem statement honyine uri kwandika uri gusoma projet uzamuhike ndashaka kubaza ikibazo kimwe bano bantu ese iyo babahaye ama projet bayabahayanditse bakajya kuyasoma nabo cyangwa baraza bakayavuga kuri iyi bazayabahe none se abakobwa je atere ngaho ngaho bazagende bajye babahereza ama projet bayabahe kuri email yose yuzuye nibarangiza bajye hantu hari bajye kuri kukika cya problem statement keretse niba batagifitemo nabo ubundi tuzareba icyo iyo projet zabije gukemura uzareba uragira ngo bamere nka wa mukobwa wahariya nigeze kubona wibidodo baramubwira ngo yagize yes ngo ariko projet ye iri hasi projet iba hasi gute projet iba hasi gute baba banze ba judging kiriya kintu projet bazashake abanyamategeko cyangwa nabazi gukora ama projet babafashe kunoza projet zabo barebere kukuntu bateye n'imiterere n'ubwenge bwabo nta kindi barebere no kumazina namazina yica ikintu ya ukira aho ngaho turi muri preselection mu gihugu hose ubundi kubgawe hagashingiwe kuki ubwiza projet imitekerereze culture kuko ndi kubona nubundi ibyo babaza ibyo bakabaye bababaza bwa nyuma byaraje imbere mbega umuntu yakabaye bega abaye akarabye kuva mu gitondo akibyuka akiva mu buriri abyumva ahubwo akagira gute agahera ku byaka abaye akora ni mugoroba ibyo yakoze mu gitondo nubikore ahubwo ubahera ku byo ore gusorezaho kubgawe urabona bari guhera kuki bashingiye kuko ibintu bya projet tubimenyereye mu mafinale ubundi kuki projet iza mbere wowe wabyakiriye ute ese nge ndashaka kugira babwira ikintu mbere yuko njya kubwira ikintu bakundi bari bagiye kubikwiye kubigenza yego projet niyo bazashingira bafata misi ni kimwe mu byo bashingiraho reka rombereke kuko wibuke jiha turibukiranya bakagombye kureba nyine irushanwa ni Miss Rwanda period yego sibyo nta bindi bagiye kuzanaho ku ruhande ngo azaba yambaye urukweto rurerure ibyo bari banze barebe ko Miss Rwanda bamurebe nk'umukobwa mwiza w'umunyarwandakazi cyangwa w'umuturarwanda cyangwa w'umuturarwanda se urabona ngo bemewe ra kose baremewe nk'ubu ngubu nk'umuntu w'umuhinde nk'umuhinde utuye mu Rwanda ufite ubwenegihugu bw'abanyarwanda ufite residence permit
bwo kuba atuye mu Rwanda se yabivamo kujya kuvuga biri abinyarwanda byabo akavuga mu cyongereza yabivamo yeye akavuga mu cyongereza sibakemera se oya ndumva babafata umuntu wavukiye mu Rwanda oya bashaka gufata nago yibuka mu minsi wavuye muri Canada urubyibushye mu myaka yashize akazi nahanga yavukiye mu Rwanda yavukiye mu Rwanda nyene ni umunyarwanda ibyo byo dushobora ko bashobora kubigenderaho nabyo bitewe n'irushanwa rya bwo bagenda baryagura umukobwa mwiza kandi ufite mu mutwe kugira mu mutwe n'ukuba n'ugusubiza direct kandi uganisha ku ntego y'icyo bari kukubaza byo nyine se byo icyo nicyo bakagendeyeho ibyo ama projet none se uravuga projet y'umuntu utaratora ko projet y'umuntu iziza muri finale bakaza ngo ufitiye projet bose projet zabo bazisomyemo njenera bi postings postings iki ukuvuga nabonye babi batagomba kujya muri Miss Rwanda jajangwe nahanago kantu kavuga hari umukobwa nabonye mubi utagomba kujya muri Miss Rwanda harabona nabonye mu rwose batababazwe n'ikimitswe turashaka abakobwa beza n'ese ubwo jiha ubwo nago waje kuba nk'abantu bavuga ngo Miss Rwanda yabirimo kuvangura abantu runaka bitewe naho umuntu yavukiye n'ese ubwo bese gatoya ukibagendera kuri metero erega irushanwa rero rifite amategeko rigendera n'ese ubwiza ni metero ubwiza na metero n'uburebure sibyo n'uburanga ubwo buranga nyine bwetse gatoye turagendana no kumenya gusubira no kumenya kuba ufite mu mutwe turagendana jiha aho se kunzanira abakobwa batoraguye aho ngaho muri za gisagara za bakanzanira ngo baterekye aho ngaho ubwo bavuga ngo bajye bambabare mumbabarire abakobwa bose siko baba bamasero n'abapadiri n'abahungu bose siko baba bapadiri mu mutwe reka none se bwa bwiza buri he jaje nago muri bwemeranye ubwiza kubupima ugiye kuba ikibazo biragaragara tutatumye none se jiha nago uzi umukobwa mu Bugande wabaye Miss World ako bari abagande no ye nago muzi erega irushanwa ryo mu Rwanda rifite ukuntu rijya reka nago muzi akura mukobwa nta kibazo ehe none atariye nabo muri gisagara ye baba we barabaza bafite ibituta hari kibazo se ibi erega ngukugize ngufi na ngo na yabo guhisha nyiri nta haba gukinze ari kujya gushaka ni ndende ujya gushaka ni ndende tubwizanye ukuri jihad ndi muremure sibyo ari umuntu ushobora kuvuga ngo ugende ashaka umuhungu muremure ubwo nyine yavuze umuremure ntabwo yavuze umugufi yashyizeho standard yashyizeho yego niyo mpamvu rero n'abari baba babishyizeho n'ibipimo byose n'imyaka rero ntibashyiraho n'imyaka urumva uburebure umukobwa w'igisagara araburenze ntabwo yari afite byo umukobwa nabonye ntabwo yari afite nta burebure yari afite nabona agatazi n'ikimitswe nyine ni kwako nibavuge ko irushanwa ryatumye abakobwa bigirira icyizere bakiyakira hari umukobwa ubona ukavuga ngo aba bakobwa ni beza muri abicumu gahita mumwe ariko hari nabo ubona ukavuga utereka reka parudo jiha hari akantu Megan yasobanuye avuga ko Miss Rwanda y'uyu mwaka batazita kureba abakobwa niba baba baryamana nabo bahuje ibitsina ko bo ibyo bitabareba ako kantu wakakiriye uti ubwo Megan yagakwiriye no guhabwa ikamba rindi rya kabiri n'ubugize kenshi Megane yashyizemo ubwenge mu irushanwa ntago bitaye none se ko bajya kujajinga bajya no kujajinga mu buriri bwabo niba umukobwa ari umurezi bien akaza mu irushanwa ni uburenganzira bwe bwo gukora imibonano mpuzabitsina n'uwashaka aje mu irushanwa urabona atandukanye na bya bigoryi byateguye bikavuga ngo abahungu niba baryamana bahuje igitsina ngo ntago bazaza mu irushanwa ryabo baje no kujajinga se mu buriri ahubwo Megane n'umunyabwenge n'umunyabwenge uriya yaravuze ngo uriya yaravuze ngo umukobwa we apfa kuba ari umukobwa turi kumvikana uriya mukobwa afite humanity muri we ngenda mubona si n'ubwenge nuko atagakwire kujya muri biriya bintu akakora projet ziwe akabihorera ariko Megane kabisa n'ukuri yubahwe kuri kariya kantu none se bazajya no kubaza muri mu question y'aba bafite ngo se muko uryamana nande none tubonye nyaminga urwanda wa 2022 iyi Kigali uyibamo ibiyiberamo urabizi gira ngo ibintu bya lompe ni ibintu byumvikana ni ibintu byo kwimura ibibanza tukabona umumisi umurezi bien cyangwa uryamana nabo bahuje ibitsina
wabyakira ute urabona byaba bimeze gute afa kuba yabaye Miss Rwanda ari umutinganyi none se si yaba ari umukobwa si umuntu jiha ravuze ngo Miss Rwanda abo umutinganyi niyo yaba none se simbizi nimba yaba ari we aje akabyandika tukabibona kuko urumva mwubahira kuko n'uburenganzira bwe bwo kuryamana n'uwashaka jiha urumva niba Miss Rwanda ni platform nini niba umuvugizi wawe yaravuze ko ako kano bo batazakitaho nibaza ahubwo yagize neza ubwo nago baba bagiye guharugari babakobwa bari barihishe bafite your sex orientation abakobwa bihishe nibande ubu wowe nzu kuryama mu buriri n'umugore wawe akoze ko tugyama ntabyo nzi ko muryama ariko sinzi uko muryamana ubu seje uzi uko ndyama mu buriri iwanje bizwi n'urugi ninjiramo n'icyumba kigizwe n'inkuta enye na matera ndyamamo na prof ako kantu nta kindi ubwo rero ahubwo mukobwa je nta kintu byatwara kuko bwaba ari uburenganzira bwe bwo gukora imibonano mpuzabitsina n'uburenganzira bwe ariko twebwe twagendera kuri gender ye kuko ari umukobwa ibyo kuryama n'ibyarya n'ibyanywa n'ahasohokera ntago bitureba ahubwo bona yabayeyo akanaza agahita yiyakira kanabitangaza ubwo ka kantu kumuco umuco ni iki umucurakura umuco ni iki kera bambaraga inkanda bagapfuka hano bakambara wazi ubu ntitwambara umuco uko bwije nuko bukeye urakura bajye bafata n'iterambere ry'igihugu n'ubutabire nibyo tubona babihuze n'umuco bareke gufata umuco erega umuco ntaguri kure uzanarebe ko umuco ujubangamira ubundi n'umuco uri mu bintu bibangamira n'amategeko muzacunge bakavuga ngo abanyamwe umuco ngo nyabunango bagira gutya umuco wica byinshi ngo nyabunango ngo niko zuba kwango mwana wange ngo nuje nago umugabo akagukubita ngo uzihangana gukubite nawe uzatera uri pano si bavuga ngo wiyoba wisha umuco ego umuco urakura umuco urakura nta muco wabupfuye nta nuwo nta nubwo wabucitse abanyarwanda dufite umuco tugenderaho ariko twemere yuko umuco ukura nta kindi turacyakomeje ibintu ni wane kandi ko bariya mugaba bake ibintu ni sawa rwose sibyo jihad hari akantu nibutse Naomi ajya kuba Miss Rwanda umwaka wabanjirije ushize abantu babonye yamamaje bavuga bati uyu nguyu ni ugiye kuba Miss Rwanda muheto uyu munsi nabwo abantu bavuze bati uyu naba Miss Rwanda bitewe n'ibyo Jolly yakoze yamuvuzeho ntago turi bubyemere ariko hari amahirwe menshi yuko muheto yaba Miss Popularity aka kantu ko kuba amaranga mutima cyangwa aho Miss Rwanda igana abayikurikirana babasha kuyitahura mbega niwe ikibaye ibanga ahubwo ikaba igiye kukarubanda nago kaba kari kwica irushanwa ryacu rya Miss Rwanda bikanatuma n'abakobwa twereza mu mahanga haba muri Miss World muri Miss Earth Miss Universe Miss whatever baba ibicupuri kuko bashyigikiwe n'amaranga mutima aho gushyigirwa na qualification zibemera kuba Miss Rwanda oya buriya ifirimbi ya nyuma ivugwa n'abajaji turumvikana ariko bese gatoya nimba bavuze ngo Naomi ubwaje muri Miss Rwanda byumva ibi bintu niwe Miss uzi natwe bese gatoya bakavuga bati Josiane ubwaje muri Miss Rwanda niwe Miss Popularity yego twamaze kumenya bakavuga bati Uwase uno Miss Gisabo ubwaje muri Miss Rwanda niwe Miss Popularity ibyo bintu bikaba kuri Sharifa bikaba mbega abantu bakabasha gutahura imba mutima naho Miss Rwanda igana iri rushanwa ryacu nabo ryaba riri biased ridafite ritari iri nyamwuga abakobwa bacu nabo baratwika ati guti binjira batwika bagasohoka batwika bagera hanze bigakongoka ahubwo bababuza amaterime n'ibiki byose ubundi tuzi neza yuko uyu mukobwa yavuzwe cyane aba Miss Popularity turabizi iyo yasakujwe umukobwa wakunzwe n'abantu benshi finali birangira abaye Miss Popularity kubera iki hari udushya bazana muri amukobwa aravuze ngo ateye nk'igisabo
ako nagashya yarazanye Josiane nawe numukobwa wigira ikizere turahaguruka tuvuza amadebe umukobwa wese uriya mukobwa we muri kinyafu kinyafu cyaje kirakubiswe samoya umukobwa wese yazanye agashya aba miss popularity iyo yazanye akantu kavugisha abantu aba miss popularity dondarahi kuko natwe byatugiyemo kuko njewe n'uyu mukobwa uri hajya gutorwa narabikurikiranaga online navuze ni umukobwa araba miss kuko hari ukuntu ubona umukobwa rwose buriya sureba nko muri riri arushanwa buriya uzi ikintu bibye Vanessa mu irushanwa rye niwe wagombaga kuba miss Miss Vanessa uriya mukobwa Her Majesty nje nari nabikurikiye neza yagombaga kuba miss ariko barabwibye ati gute ako tugasimbuka byarabaye muri ano marushanwa ntago babigenderaho hari namaranga mutima y'abantu Turumva ko Miss Rwanda idatanga amahirwe angana ku bantu bose. Igitanga amahirwe angana ku bantu bose. Umukobwa yaje atwika aba Miss Popularity. Kuko niba uyu munsi umukobwa yaje azikwifotoza aba Miss Photogenique. Umukobwa yazaje gushyushya abantu. Erega nabo bagendera kuri icyo kintu tujye tunakigendera. Kuko giha uretse gatoya. Miss Rwanda unagitanga amahirwe angana. Ntagitanga amahirwe angana rwose. Kano uvuze niko ntagitanga amahirwe angana. Kuko muri article niko namenyamakuru bitarukanye no mu Rwanda ni muheto. Muheto yabaye muheto ngira ngo yafoya yarasa yaheto umva muheto waraje abe muheto ara nimba zino kwifotoza aracyura makambaye ntago wabonye se abiri ako byo nago byakunda abiri ngo kuko no kuri Naomi ngo niwe kwa Miss Photogenic na Miss Popularity na Miss Rwanda oya serious oya bagombaga oya harimo abandi bakobwa bazi kwifotoza ariko Naomi wabonaga ko agomba kuba Miss Rwanda kuko ni sasu asubiza directe adategwa kuburyo reka bari ndimbo tubadukeneye ba miss bari kuburya Naomi Naomi kabisa ngenda nari mushyigikiye rwose kuko ngiye mitandeba n'umukobwa uko navuga hari nuvuga ngo subiriramo ngo uvuze ngo icyo umukobwa utinda kumva nta kintu azajya kukuvugira muri America ntacyo aha urumva Rwanda inspiration backup ndumva imyaka ibaye 10 bategura Miss Rwanda akantu kubwoba ukomojeho kuba kakigaragara nibyaba nkaho Miss Rwanda itungura abakobwa bagafata imyanzuro ku munsi wa nyuma bakirukanyirewe badafite icyo bajyanye uko kera habagaho urubohero abakobwa bakajya gukuna turi kumvikana umukobwa agahaguruka agiye ku mugabo yarakunnye umukobwa wese uzaba wifitiye icyizere bashyireho abagore bazajya bajya no kubaganiriza n'abantu bose cyangwa n'umukobwa uzaba yumva ko aziyamamaza kuba Miss Rwanda atangire yitoze kumenya kuvugira mu ruhame aho kugira ngo basusuruke nkariya baravaga mu rugo iwabo bagiye ku ishuri bakava ku ishuri mu rugo bagasohoka kubera irushanwa ryaje ibyo babireke kuko bagira ubwoba babigishe guhagarara imbere y'abantu bige kuvuga bashira amanga icyo nacyo cica irushanwa umukobwa barimo biranamwicira bajye babategura mbere umukobwa uziyamamaza baba abatekobwa baziyamamaza bishyire hamwe mu karere kamwe babategure mbere batureho muzajya mwirushanwa muzitwara gutyo nkakuriye mukobwa agiye kuba ku rugo mu baswayire harabo bayisilamu bavuga bati barakora bradisha wabamwigisha uko azitwara imbere y'umugabo uko azamupitira agashira ubwo ukuntu zamunyongera ibintu byose barabibabwira nabara abamisi bagenda babigisha icyo kintu uko bazitwara imbere y'abantu ngayo nguko jiha dusoza kuri ibi bintu twinjira mu bindi iyo urebye CV z'abantu ba Miss bacu ibijyanye n'amashuri makuru haba kaminuza ayibumenye ingiro za IPRC haba za masters na za doctora usanga icyo kintu kiri hasi baba batarabirangiza hari nabo barabivuyemo oya bureya ese gatoya aka kantu ko ubwako ni kaba gatuma abakobwa bandi basigaye nimba wango naka wabaye Miss Rwanda ndandusha amashuri nawe yize 6 ya secondaire birangiraho ngagira imana ba Miss Rwanda sibya bituma kakantu ko kuvuga ngo diplome y'umugore cyangwa y'umukobwa n'umugabo we kagaruka mu bakobwa bikanatuma n'abakobwa batitinyuka ngo bakore imirimo cyangwa bahangane na basaza babo kuko babona banyaminga bahagare mu Rwanda hose amashuri byaranze cyangwa byarahagaze cyangwa baritwaye nabi cyangwa batabikozwa rero abakobwa beza baba bakiga abakobwa barangije amashuri babashaje
imyaka yabo yararenze yo kujya muri Miss Rwanda buretse gato iba yararenze iyo bafatiye ku myaka 20 cyangwa guhera kuri 18 ngo uwo mukobwa yararangije segonda muri univerisite buretse gato niba Jolly yagiye muri Miss Rwanda asoje segondere uyu munsi ibijyanye wenda na graduation yiwe ntujyanye kugwa wenda ari kwiga wenda ari go inspiration abandi ariko nka Liliane uje gushaka makuru wasanga ari ibindi bindi Hanawe nawo ushatse makuru wasanga ari ibindi bindi wasanga ari kwiga oya ibyo byo twibigenderaho kuba yararangije secondaire icyo ni kimwe kimwinjiza mu irushano turumvikana icyo ni kimwe kimwinjiza mu irushano none uretse gatoya pano nk'ubu ngubu ni urugero winjiye hari imbere yawe uhasanze Jolly yego ari kwiga kaminuza narayirangiza nubundi nahatanye no muntu uri kwiga secondaire oya tujye tubwizanya uko imwe kabiri rutarimo kabiri rutarimo none se umuntu udafite bose gatoye ubu kaminuza Jolly yigamo iramutse yiga kongoka yiga kongoka ehe apfa kuba tahiriyemo yajya kwiga handi none se ugurumba yafite diplome yajya kwiga handi akurumba none diplome nago yaba yihakuye nago yayikura aho ngari ko yayikura handi yarangirije none se kaminuza ari kwigamo bayifunze atarangije bwo diplome yayibona yajya kwiga handi hantu ehe bari buze kuyimuhaga komereza aho yaragereje cyo nta kibazo rero nyine kuba hariya kuri pano hicaye abantu mu buryo bw'amashuri bamwe muri bo badafite izo mpamya bumenyi z'ikirenga zinatuma n'abantu babatinya ku buryo ki uvusha kuvuga uti buriya ntago bakazanya abo bantu bafite impamya bumenyi z'ikirenga bazana umuntu uri buze kubasha kujajinga icyo bashaka umuntu none se kureba umukobwa mwiza bisaba impamya bumenyi none se Jolly arajajinga public speaking skills abifitemo uburambe wewe urabona kwena mucanze ntaga bifitiye uburambe biramucanga byamucangiye kugikoka ntabyashoboye amaranga mutima Everine ubona uriya mugore atari isasu uriya mukobwa arabizi cyane urareba urareba umukobwa wacu we byamucanze ari ngo ni mwiza pe uriya we byaramucanze ngo ni Jolly ari Everine arabishoboye nkuko wazana abandi bakobwa bari bakabishobora nkuko wazana abamama bakabishobora nkuko wazana none se bari abagahongere ntibajya bajya kujajinga yego none se kuko babishoboye ariko Jolly kumanajinga amaranga mutima ye byaramucanze ubutahaziturize ja dusoza dore ni mvura rwose turi hejuru Narayombaye nimugoroba ikiganiro umuvugizi wa Libo yajyanye na Isimbi TV avuga ko abantu bagiye bakoresha busikete ko nyine akoruto rwabo ingaruka zishobora kugerwaho kiriya kintu cyo kuba uyu munsi Libo atanye kuri content zikorerwa kuri social media cyangwa ibitse makuru social media kavuga ati ibi bintu ntago ari byo hari ibiri kwica uburenganzira bw'umuntu hari ibiri gutandukira wabyakiriye ute duhereye ku bya busikete njewe ikintu nabona uburenganzira bw'umuntu bishe ni ubuhe ariko ikintu cyo nabonye baragenda bakabasindisha yego kandi kiriya cyose kiza naranakivuze utu tuntu muza mukahereza ubuyoga bukavuga ya ndongo mukagira gute aya ni amakosa gusindisha umuntu ukamukoresha ikintu niho hoterwa ukakumukuramo amagambo kubera ko amusindishije no kuba wamukoresha ikindi kintu niho hoterwa ariko kuba bagenda bakavuga nta gitangaza kirimo kuko abantu bose ntago bafite impano zimwe ikindi bibuke neza yuko na leta bari turavuga ngo twihangira imirimo nimba ubonye umuntu uvuga ikintu kizasetsa abanyarwanda uramuzana kuko none se kubera iki hari abakomedi hano mu Rwanda none se abantu bose bazaba bagite mu jisho bazahoresha inyenge bari igeretse kurindi reka babareke ahubwo bakosore kari akantu akantu ko gushaka indonye noneho mu bantu nkabariya gushaka indonye se mu bantu nkabariya ni ibintu biri ize ni ibintu byumvikana kujya gukoresha interview umuntu akaguha interview aganiriza abantu asetsa abantu afite amaterime runaka ni ikintu cyumvikana icyo cyo ntibakinjiremo ahubwo binjire ku muntu ushobora kuba yagenda akasindisha umuntu akavuga ikindi kintu naho kubakoresha interview byo nta gitangaza gihari usko umuntu yavuga n'uburimi avuga uburimi ashobora kuvuga ijambo rigasetsa umuntu ndabizi nonese nese kubera iki hano mu Rwanda dufite abakomedie ntitubafite barahari nese abantu basusurutse abandi saba komedie nabara nabona abakomedie ahubwo bafite talent zihishe kabaye ko cyane jeha turagushimiye cyane umwanya waduhaye ariko turi gusoza ndagira ngo uhe message Mutesi Jolly kuko abanyarwanda benshi ndabizi nago bari mu ruhande rwe
hari abari kumushinja ko yawe yari ruswa ya muheto cyangwa ko yabashaka ko muheto ari we ushirwa kwibere nyango cyo kintu akizi ko muri misirwa n'iki yakivugwa agashirwa kwibere kugira ngo ahari azagira ikamba atwara cyangwa azahabwe ko ari we misi ufite projet nziza ibintu nk'ibyo ngibyo yego ndagira ngo uhe message Mutesi Jolly umureba mu maso unahe message Prince Kid unahe message abanyarwanda kuri cyanye Miss Rwanda muri rusange turahera kuri kuri Jolly Prince Kid n'abanyarwanda Mutesi Jolly we jya kuri mikoro usaba imbabazi wakoze amakosa niyo nama namugira yarakosheje cyangwa ajye ku rukuta rwe yandike areke kwihagararaho ngo nuko yabaye misi cyangwa ari no mu majonjura n'ibiki byose kuko kiriya yakoze yagaragaje amaranga mutima y'ikadi ibyemewe ariko keretse nimba ahubwo byemewe ariko nimba bitemewe mu rushanwa ryabo nasaba imbabazi kuko yakoze amakosa avuga ati rwose amaranga mutima yanjye yarandenze ndavuga niyambuye umwambaro wo kuba ndi umujaji nambara umwambaro wa Jolly utarengaho ngaho kuba amaranga mutima yaba yemewe nago byabivuze ko Miss Rwanda yakabaye itakibaho ahubwo bajya banoma uwo babona kari mwiza rwose gusayo abyo byamama mategeko yabo yemewe kuko buri kigo gishyiraho amategeko kizagenderaho nirushanwa uko amategeko bizagenderaho nimba byemewe yuko namaranga mutima y'umucaja ayerekana aho ntago twabimurenganyiriza ahubwo ubwo bazajya bagenda muri buri karere cyangwa bakajya binjira muri bisi bakari batiwe buza abamisi nicyo kintu cyabakiriho atarukure umukobwa wabashije kuza kwiyerekana yego Uwo ni Miss Jolly. Rwose areke kwihagararaho kuba kwigira akarakajya he kumva ko ibyo yakoze biri byo yakoze amakosa ntago yagombaga kuba ari umujaji ngo ajye kuvuga kuri kuko yari yambaye umwambaro w'umujaji wo kuba umujaji kuba Jolly yabishyize ku ruhande sibyo akaza akambara umwambaro wo kuba umujaji sibyo ariko yambaye umwambaro nka Jolly ntago yibutse yuko yabaye umujaji ngira ngo yari yabyibagiwe ariko nimba barewe babyibabyiwe madam warakosheshe twagiye Prince Kid aba bakobwa uri kuzana uri kubitegereza ntibazakwicira business abantu batangiye kuza bagakomeza baza kuvuga nirushanwa ritararangira bakavuga baturi mwiza baka aho bacecetse ngo irushanwa rigire shaka abandi bantu hari abasaza hari abakecuru hari amajigisha ari hano hanze y'amasasu azi kujajinga bari abakobwa aba bakobwa baba misi bashyire mu mpapuro bajye bajya kwandika ababaye ba misi bashyire mu biro hariya bareke kuza kuri pano baraza kukwicira akazi aho bikera ariko sabyo birakwiye ko abahakazi kandi no hanze hari abandi babuze akazi boka nakabahe akazi ko nakabaheda kubera ko babishoboye ariko ntago umukobwa yaragize gutyo ngo ahubwo wende usa nababaye misi bakera babakecuru no bashobora kubitahura ariko se hano mu Rwanda harabahari niba hafa bahita bajya no kurongorwa bakameneka ariko se giha ratse gatutere ngaho ngaho ufashe misi umuntu yabaye misi umuhaya akazi muri Rwanda inspiration backup wese gatoya rekanso printing imipira haru kujya gushingwa imipira izambara abantu haru kujya gushingwa kwandika abamisi ibyo nabyo birashoboka hari no kujya kujyuza namazi abajaji banwe none se wa mushinga we yarafite ubwo bugiye he kugira bihita bikoreka ko mushinga we wagize wa failings wapfuye bose babatubeshye ko baje kudufasha nacyo bajya kudufasha se bagufasha iki nyine ko imishinga umuzakurikirane imishinga yabo nyine hiti pfira hariya message y'abanyarwanda rero mukenyere mukomeze mushyigikira abakobwa mureke kubatera amabuye ikindi mwebwe mwicare murebe ikintu kukindi mujye mureka gutwarwa n'amaranga mutima yanyu ngo murebe kuwo mwakunze ari ugomba gutorwa mwumve ko irushanwa riba ari irushanwa uzatorwa bari uwo nguwo batoye ntimukagende ngo mucacinge ngo mujye gute gusa icyo nkundira abanyarwanda n'abasigaye bareba mujye mureba aho ikibazo kiri mu kivuge mureke kugiceceka ngo muvuge ngo dutegereje ko abangaba rebo bazajya kubivuga ngo dutegereje ko ibingibi nimba mufite ikintu mujye mureke kuvugira mu matamatama muvuge buri muntu afite uburenganzira bwose busesuye bwo kuvuga ibintu kwabyumva Jihad wakoze cyane gusa hagati hari abantu bajya bambaza nimero yawe bayibona hehe hari abantu bagukunda bati cyane nkatunga nimero ya Jihad wa manawe niwe mugisha wabunyihereye muri uyu mwaka oh basaje baza kuri Instagram yanjye cyangwa abandikire
jaja ibahe cyangwa nabakwandikira ibahe wakoze cyane ja wakoze nawe